ntabwo byamucitse. wese ufite amakuru ko ari korode wayasharinze Mu gitondo cya kare muri ashobora kuba byamucitse yo kwa Bosco Empire. ashobora no kuba byamucitse. Yashyizwemo n'uwitwa Pastor Claude. Abantu ni twese niho twayakuye. Kagira inkuru rero. Uretse nawe uri kubyirengagiza. Korode yamucitse se? Wowe ubwawe. Reka ngenge ndeka abagabo bababwira abantu kuri social media mubamenye. Ezekiel uri kwigira gutya arabizi neza ko aya majwi yaje ku izina ry'uyu mugabo. Ndetse niba ryaje ku izina ry'uyu mugabo ryaje kugira ngo nze kumwanika hanga. None umuhamagara umubaza nimba ibintu akoze ari ubikoza bishaka yakubwiye ngo iki ngaya majwi ntiyagire ute. Ntiyahise bikuramo sakangata ya majwi uyakina. Ko yakinnye mu kiganiro yasohoye. Wenda ni bya bindi byuko wenda yashakaga wenda ashobora kuba yatumwe akaba ati abandi niba bintanga ndashya. Ubutumwa buraba butageze ko bwagera igombe wakugeraho. Ariko je aya majwi ndayashingiraho mvuga ko nabo ubwabo batitiye bari gutangira gushaka imishyikirano hagati yiwe na Sandrine. Ariko Sandrine nanga navuga ngo nawe ararengana wenda hari ibyo yakoze mu bugoryi. No mu gihuwa cya social media cyane ko hari umugore ngo wari umuri inyuma amwe ati genda baraguha bitanu. Amugore ne numvisha ari umunyamitwe. Njewe reka nkubwire uriya mudamu mundekere aba badamu bo mu mbuga nkoranyambaga mundekere nshaka makuru ntago mukurekera aba badamu bo mu tubatse gusa nyine aba badamu bo mu mbuga nkoranyambaga baza badafite abagabo nibashaka abantu badukurikiye bajye babitondera. Uyu mudamu niwe wahamagaye Pastor Justin wabwiwe aramubwira ati mfite amakuru y'ubwino y'umugore wabanaga na Feredina na Rusagara. Bivuze ngo umutesi nawe kugira ngo abamuriye kapapa bo witwe tugendane muri iyi nkuru. Kirere nawe asikuri kwihuta. Ntaga abantu hano bari bumva icyo washuri muravuga. Mutesi nta rukundo rwari ruri hagati na Rusagara. Ahubwo nawe yabonye Rusagara akundana n'undi muntu Mutesi nawe aramupepura. Uwo muntu yamupepuye kwibutse ko ari umudiaspora ubarizwa mu gihugu cya Australia. Nyirikaze TV. Oya siwe. Nezo umuntu wese ubarizwa mu gihugu cya Australia ni Nyirikaze. Uvuze ngo no umukobwa we. Nyine umuntu yamupapuje ndongera mbisubiremo. Ni umuntu ubarizwa mu gihugu cya Australia nabwo amupapura kubwo guhanurira uwo mukobwa aramubwira ati rero uyu muntu ndabona azabana n'umugore w'umupastoro kuko bazakora ibigendanye n'umurimo w'Imana mu itorero. Rero byaba byiza ukuyemo akawe karenge hakiri kare utazatambamira umugambi w'Imana. Abizi ko ba diaspora ngo bahita bumvira ko ari Imana ivuze birangira uyu mukobwa yikuye mu rukundo hagati yiwe n'uyu mubyeyi witahiye. Niyo ngo amaze kwikuramo we yaje no gutungurwa mu gihe kitabaruka rye. Atungurwa n'ikiganiro kivuze ko uyu mubyeyi yapfushije iki umugabo. Aratungurwa yibaza igihe uyu muntu yabereye umugabo wa Pastor Mutesi biramucanga. Ariko kubera ko nta kindi yagombaga kongeraho n'ubundi ntaba muri social media ngo araza kuvuga yuko bamushimuse iki umugabo kubigendanye n'ubuhanuzi. Kuko habayeho igisa n'inama y'umuryango. Iyi nama y'umuryango iba iri kuri kote y'uruhande rw'umugore. Umugore abwira umugabo turo mugabo wanjye ugomba guhitamo muri ibi bintu byanditse. Mba muri ubu buzima kandi n'ubuzima buhenze. Abana banjye bagomba kwiga muri ubu buryo. Ari ukwishyura amashuri y'abana banjye.
no kwishyura inzu ko ntashaka kuva muri iyi nzu ngo njye muri kadasiteri, urahitamo iki muri ibi? Umugabo abura icyo ahitamo, abura icyo asubiza, kuko byose bigize gute? Birahenze. Hanyuma y'uko wahitamo kurihira amashuri no guhahira urugo ni inshingano z'umugabo, kandi no kwishyura inzu ni inshingano z'umugabo. Buri impamvu uyu munsi ari inshingano zo ku ruhande rw'umugore ni uko umugore yibana, ariko namara kubana n'umugabo binga purisi iko guhita afata n'inshingano zo kwishyura iki? Inzu. Bundi umugabo agafata kandi kazi kajyanye no gutunganya ibijyanye n'imibonano n'icyo kurya n'ibyo, izo nshingano z'umugabo no kurera abana. Yego. Aramubwira ati rero ibi muhitishijemo ndabona atari ibintu nari niteguye, kuko icyo nari niteguye rwari urukundo. None ndabona bya bintu bivuye muri angere y'urukundo, urukundo rutangiye kuba izindi nshingano, kandi arizo nahunze mu rugo. Urumva mu rugo rwa mbere uyu mutipe nawe yahunze inshingano z'urugo, yahunze inshingano zo gutunga umuryango, ahunga n'izo kurihira abana iki? Amashuri. None nibyo aje agasanga hehe? Bisonga muri wa mugani umunyarwanda yaciye ngo wirukana umugore uguguna iki? Ugahita uza n'urimira bunguri. Kareka arawe byo byihorera sha amereye hose. Nawe nkubwiye ati we wemeze uburyo kiranuka ari yanjye, nose ntiwabyemeza. Noneho ngo avuye kuganira n'uruhande rw'umubyeyi ajya kuganira n'uruhande rw'umugore, abwira umugore ati rero madamu, nasanze tugomba kwemera tukaba mu buzima tubashije kubanamo, ariko nkajya nemera nkishyura iki? Inzu. Ubu gahunda tekiniki ihari iminsi mike bari mu kazi, nuko ibya cyagikwe none zaramvitasiyo hari bwabone zasohotse kandi zaraje mbere. Iri hese haje save the date, tasiyo sindayibona, kandi nta muntu washyira save the date ku karubanda ngananirwa no gushyira mvitasiyo ku karubanda. Utekereza ikiri gutuma mvitasiyo zitinda kandi ubukwe ari ukwezi kumwe? Harya bukuruzuye? Ubukwe n'ejo bundi mu kwa gatatu kuri 30. Uyu munsi turi ku itariki 10 na zingahe? Kandebe neza. Cyo itariki 14. Munsi rero kuri Saint Valentin. Turi 14. Rero abantu musengera urugo muzagira amahirwe barubemo, wenda ruzasenyuke barabanye. Agahinda nawe mfite nuko rwasenyuka bigarukiye mu murenge gusa, wenda batarabaye. Siko Rusagara azakora ubukwe. Azakora ubukwe ari ku cyumweru, kwa mbere bucya ari Irayidi. Nanjye harya mvuze kuri 30 nyine Fredina azakora ubukwe ari ku cyumweru, kuwa mbere bucya ari Irayidi. Kandi amakuru dufite nuko uyu mugabo ari umuki Musiramu, azakora ubukwe ubwo ari mu gisibo. Yego. Komereza biraza kugendera na bwa buhanuzi. Bazashaka aramubwira ati reka mbanze nanjye ngende mbiganirize mama ababyeyi banjye, kuko sinitegeka. uyu mugabo ko yarifashaga kuganiriza mama we, twigendere. Aragenda baraganira, ngo batera agatebe muri salo, baze kuganira amubwira ibya rwaruga agiye gushinga. Mama baramubwira ati rero mwana wanjye, genda uhitemo kuzishyura inzu, ariko nabwo muve mu nzu ihenze mujye mu nzu iciriritse igendanye n'ubushobozi bwawe, utazibeshya ngo wimanike muri etaje utazashobora kwishyura. Uriya w'impamvu yayibashaga ni ibiganiro bya social media no guhimba izindi mpamvu, kandi zikagaragarira amarangamutima y'abantu. Ba bantu rero bari bafite ayo marangamutima, wibuka ko amarangamutima yabo yagabanutse aho agaragaje yuko abonye umugabo.
umugabo tayari ubwaguye hehe mu ihurizo ry'ubukene, byuka arakennye kuko amakuru ahari ni uko yaba imodoka yayihawe nka gifuti na famiye ye ariko ntimwanditseho. Tugendana amakuru ahari y'ibingwa mu matwi y'ibivugwa nayo. Ikindi cya kabiri, amazu yose mwumvise nta n'urwara rwo kwishima ruriho, nabyo ntibyanditse ku mazina ye. Icyakora kubera ko umusore utiraririye atarongora inkumi, ongeraho ngo n'akabizinesi k'amavaze bamushinze. Ubu tuvugana nshatse naza hano muri Ararume mu gihe ndi kuhakorera ibiganiro, umukobwa nkahamuzana nk'inshuro ebyiri nkamwumvisha uburyo kino Kigali icyanjye. Hano ukageza unategeka buri muntu umuhuye. Ntureze ubukuza nkabwira wa muvandimwe uriya nkamugani, we ninkubwira iki wemere, fata fanta hari y'ubumwe, ndashaka kwiyemereza umuntu ugira ngo yanyangira ko nemeza umuntu. Banyagirwa n'akavura gake gakeya nyine atari imvura nyinshi, bitwikira umutaka. Indirimbo baririmbanaga n'uwo mugabo ni indirimbo bago mana nk'uko wafashaga basogokuruza niko natwe dufasha mu myaka iri imbere, niko natwe dufasha mu myaka iri imbere, umuyaga w'ishuheri. Aho ngaho niho rero naringeze. Noma Masharire narafashwa, arangije yuzura umwuka wera, arangije avuga ku rurimi, arangije ahanurira umugabo. Giye kumva numva aramubwiye ngo irirahiriye irahirenge, iravuze ngo idukoreye ubukwe. Ubwo ngo narinda ahantu nikinze, hantu ku gahuru ukuntu, kuko nanjye nari ngiye kujya gusengera muri uwo musozi, mba ndababonye yambaye akajipo kajya gusa n'umukara ariko kamugera hano hasi y'amaviho gatoya, n'udukweto twa tantufure, n'akashate ariko yashyizeho akajaketi kajya gusa n'icyatsi kibisi. Ndavuga se mama Sharirene, nuko bava mu mwuka wera, bava muri ayo masengesho, bakebereza uruhande rwanjye, mama Sharirene barambonye. Ndamubwira ni mama Sharirene, ate noneho urarongowe nabyiyumviye. Ni nabyiyumviye ntariko kugira ngo urongorwe. Birasaba yuko Imana ibanza ikakubaga umutima ufite, ikawuhanduramo ubukana, ubushaga n'utuntu twari two. Hari imipaka ibaniye, none umuceri turawubona gute ibiciro urumva bitari bwurire ku masoko ze? Kuki mwumva ko turi buze guteta? Ntibikunanire, inzara irakurambika. Rero sinzi impamvu twaguma mu miteto yuko diaspora iri budufasha. Ubu uracyakeneye ubufasha bw'umuntu uri muri Amerika, ejo bundi leta yose yarahiye. Ntago yahiyamaza agashya abantu bakagira gute? None sira leta ntikeneye kongera kubakwa, izubakwa n'inkunga z'abakisi z'abanyamerika. None rero umuntu none ukeneye ubufasha kuri ubu butegetsi bwa Trump akure y'amaso. Hanyuma Ezekiel, cyazo ngiye kukibariza mbere yuko nso y'ikiganiro, kuki aya majwi twabonye mu magurupa agiye atandukanye yazanywe n'umwe mu bantu bivugwa ko ashobora kuba ari umuntu ugirana ibibazo n'uyu mumama witwa Pastor Mutesi? Ese ubundi amajwi ya mbere yamuvugagaho ntago yazanywe na Nuzo, ntago yazanywe na kamarade. Erega Pastor Mutesi ni umwe mu bantu bakunda gufata amajwi akayanaga mu kibuga abantu bakisesengurira. Noneho niba muvuga ko Sandirine yaje avuga ibinyoma, reka mbashyiremo mwiyumvire.
Sandrine ubona ndi umubyeyi wagushora ubuse ubona kuri gerega ntabwo ncuruza kuri YouTube yewe ashaka kukumva ariko nanjye nkaba umutima wanjye dushyira abanyemerera kubonana nawe ariko tutanabonanye ntabwo nabuhunga nanjye ngiye kubona ubu Ferdinand amaze kubwira abayobozi ko ngo bamuha raporo y'ibintu byose byavugiwe hariya n'ibiki byose. Sandrine njye nashatse kugukirana na Ferdinand. Ushaka kwerekera nko tuze kwakira mu kiganiro. Ariko ntabyo ushaka. Banza ngira ikintu nkibarazo kuri ayo makuru ko umuntu yashyizwe muri groupe n'umutwe Pastor Claude, groupe yo kwa Bosco Empire. Burekeyeho gato. Ahangaha bareke batwo turakira mu kiganiro turakina twebwe ari yose ahangaha amahoro y'Imana umuherereye hose ku isi nimba uri mu gitondo mwifurize igitondo cyiza nimba nimugoroba mwifurize umugoroba mwiza Ngende uri nk'ibisanzwe uyu munsi ngira umugisha wo kubana na Ezekiel Rukundo Prophet muraho neza muraho ni amahoro turashima Uwiteka waremye ijuru n'isi uragumye mugabo ntakibazo Kazanye ikiganiro cyacu dusenga ubundi twinjire mu kiganiro Mwami ndagushimiye izina ryawe nirihabwa icyubahiro Sengeye bene data bari gupfira muri Kongo ku bwa video nabonye nirukanye mpagarika umwuka w'urupfu mu izina rya Yesu mamagaye imbaraga n'ubutware bwe kugira ngo bubane natwe muri iki kiganiro mu izina rya Kristo Yesu amen asenze Reka nangirire ikiganiro cyanjye nyitangirire aha here ku nkuru twumvishe ivuga ko Pastor Mutesi reka mbanze rubonere w'imbazi no nkuru ubundi Claire ubuhanuzi bwe wowe wabwemeye nk'ubuhanuzi cyangwa ufashe nko gushaka gutwara umugabo wa Pastor Mutesi byukuri none se yatwaraga umuntu waburaga igihe gito ngapfe nabwemeye nk'ubuhanuzi kuko ibyo yahanuye byarasohoye rero ibiri hirya y'ibindi tushobora kuba twakwitwaza ngo naivi byo kwidefanda ubundi abantu tuzageza hehe kutumvira ijwi ry'Imana kuki dushaka ibitunezeza kuruta ko twakumvira icyo Imana ivuze cy'ibyo Claire yatangaje byo yahanuye ku bigendanye n'urugo rwa Pastor Mutesi na Rusagara cyane ko amakuru mfite na Pastor Mutesi nawe nyakwigendera Rusagara yari yamuriye gapapu yari yamupapuje kandi si ubwa mbere ibi bintu ngiye binjeho n'uwo yamupapuje buriya Mutesi nawe Rusagara yamupapuje umuntu akunda kwita umukobwa we kuko niwe wari uri mu rukundo na Rusagara bivuze ngo Umutesi nawe kugira ngo abamuriye kapapa witwe tugendane muri inkuru Claire nawe asikuri kwihuta ntago abantu hano bari bumva icyo washuri muravuga Mutesi nta rukundo rwari ruri hagati na Rusagara ahubwo nawe yabonye Rusagara akundana n'undi muntu Mutesi nawe aramupepura uwo muntu yamupepuye nkwibutse ko ari umudiaspora ubarizwa mu gihugu cya Australia Nyirikaze TV oya siwe none umuntu wese ubarizwa mu gihugu cya Australia ni Nyirikaze TV uvuze ngo ni umukobwa we nyine umuntu yamupapuje ndongera mbisubiremo ni umuntu ubarizwa mu gihugu cya Australia nabwo amupapura kubwo guhanurira uwo mukobwa aramubwira ati rero uyu muntu ndabona azabana n'umugore w'umupastoro kuko bazakora ibigendanye n'umurimo w'Imana mu itorero rero byaba byiza ukuyemo akawe karenge hakiri kare utazatambamira umugambi w'Imana
abizi ko aba diaspora ngo bahita bumvira ko ari Imana ivuze, birangira uyu mukobwa yikuye mu rukundo hagati yiwe n'uyu mubyeyi witahiye. Niyo ngo amaze kwikuramo, we yaje no gutungurwa mu gihe cy'itabaruka rye, atungurwa n'ikiganiro kivuze ko uyu mubyeyi yapfushije iki umugabo. Aratungurwa yibaza igihe uyu muntu yabereye umugabo wa Pastor Mutesi, biramucanga, ariko kubera ko nta kindi yagombaga kongeraho, n'ubundi ntaba muri social media ngo araza kuvuga yuko bamushimuse iki umugabo kubigendanye n'ubuhanuzi. Rero Pastor Mutesi nawe ntiyari akwiriye kubabazwa nuko Kirere nawe yari ateye ikirenge muke, cyane ko uko wagenje nawe niko uzagira gute uzagenzwa. Ibyo ntibyari igitangaza, nuko ahubwo uko ari aba badamu batatu bose batabonye icyo barwanira. Ariko kuri kote imwe mbona mbona Kirere kuba yarahanuye ko batazabana yari ari mu murongo. Wenda akantu kijombyemo nakuko nawe yashakaga gufashwa nk'uko nyakwigendera yari afite umutima wo gufasha. Ahubwo dukomeze tumwibukire ku mirimo myiza yo gufasha abantu yakoraga, kuruta kumwibukiriza abantu mu bagore. Yego. Nese nk'ubu ngubu wenda nk'urwego rubishinzwe, bibaye ngombwa ko babaza Pastor Mutesi ngo niki gitumye ugarura chat ubuhanuzi bwahanuriwe nyakwigendera, yasubiza iki? Ikindi cya kabiri, umugabo wiwe wisezerano ubu bari kumwe bagiye gushakana, aramutse amubaje ngo niki gitumye kuri televiziyo uvuga yuko nta muntu wakurutira wasimbura nyakwigendera Rusagara, yasubiza iki? Bisobanuye ngo hari amagambo tugomba kwitondera, burya nubwo waba ukunda umuntu kandi yaratabarutse cyangwa nubwo yaba ataratabarutse, ariko mu gihe ufite urugo ugomba kugira limite y'uburyo ugomba kwagitingamo amarangamutima yawe. Ibyo ngibyo ariko Kirere ni inzirakarengane rwose. Abandi bavuga bati kuba uyu mugabo ushatswe na Mutesi ashobora kuba nta kintu afite ari inkunga z'imiryango, ndetse no kugira ngo babane ubukwe busa nk'ubwo ari bwapfuye. Mutesi ngo yanze ko bajya mu murenge, yanze ko haba umurenge, yanze ko abana buriya bukwe, avuga ati ibintu ndabisesa, ntawe nshakana n'umutindi cyangwa umukene. Iyi nkuru yakira gute? N'uyu munsi mu makuru angwa mu matwi, nangwa mu matwi, numvise amakuru yuko habayeho igisa n'inama y'umuryango. Iyi nama y'umuryango iba iri kuri kote y'uruhande rw'umugore. Umugore abwira umugabo, turi umugabo wanjye, ugomba guhitamo muri ibi bintu byanditse. Mba muri ubu buzima kandi ni ubuzima buhenze. Abana banjye bagomba kwiga muri ubu buryo. Ari ukwishyura amashuri y'abana banjye no kwishyura inzu, ko ntashaka kuva muri iyi nzu ngo njye muri kadasiteri. Urahitamo iki muri? Mugabo abura icyo ahitamo, abura icyo asubiza, kuko byose bigize gute, birahenze. Hanyuma yuko wahitamo kurihira amashuri no guhahira urugo ni inshingano z'umugabo, kandi no kwishyura inzu ni inshingano z'umugabo. Buri impamvu uyu munsi ari inshingano zo ku ruhande rw'umugore, nuko umugore yibana, ariko namara kubana n'umugabo binga purisi iko guhita afata n'inshingano zo kwishyura iki inzu. Bunda umugabo agafata kandi kazi kajyanye no gutunganya ibijyanye n'imibonano n'icyo kurya n'ibyo, izo nshingano z'umugabo no kurera abana. Yego. Aramubwira ati rero
ibi muhitishijemo ndabona atari ibintu nari niteguye, kuko icyo nari niteguye rwari urukundo. None ndabona bya bintu bivuye muri angere y'urukundo, urukundo rutangiye kumpa izindi nshingano, kandi arizo nahunze mu rugo. Urumva mu rugo rwa mbere uyu mutipe nawe yahunze inshingano z'urugo, yahunze inshingano zo gutunga umuryango, ahunga n'izo kurihira abana amashuri. None nibyo aje agasanga hehe bisonga muri wa mugani umunyarwanda yaciye ngo wirukana umugore uguguna iki ugahita uza n'urimira bunguri. Aramubwira ati reka mbanze nanjye ngende mbiganirize mama ababyeyi banjye kuko sinitegeka. uyu mugabo ko yarifashaga kuganiriza mama we twigendere, aragenda baraganira ngo batera agatebe muri salo, baze kuganira amubwira ibya rwarugo agiye gushinga. mama baramubwira ati rero mwana wanjye genda uhitemo kuzishyura inzu, ariko nabwo muve mu nzu ihenze mujye mu nzu iciriritse igendanye n'ubushobozi bwawe, utazibeshya ngo wimanike muri etaje utazashobora kwishyura. uriya w'impamvu yayibashaga ni ibiganiro bya social media no guhimba izindi mpamvu kandi zikagaragarira amarangamutima y'abantu. ba bantu rero bari bafite mu marangamutima, wibuke ko amarangamutima yabo yagabanutse aho agaragaje yuko abonye umugabo. umugabo tayari ubwaguye hehe mu ihurizo ry'ubukene, byuka arakennye kuko amakuru ahari nuko yaba imodoka yayihawe nka gifuti na famiye ye, ariko ntimwanditseho. tugendana amakuru ahari y'ibingwa mu matwi y'ibivugwa nayo. ikindi cya kabiri, amazu yose mwumvise nta n'urwara rwo kwishima ruriho, nabyo ntibyanditse ku mazina ye. icyakora kubera ko umusore utiraririye atarongora inkumi, ongeraho ngo n'akabizinesi k'amavaze bamushinze. ubu tuvugana nshatse naza hano muri ararume mu gihe ndi kuhakorera ibiganiro, umukobwa nkahamuzana nk'inshuro ebyiri nkamwumvisha uburyo kino Kigali icyanjye, hano ukageza unategeka buri muntu umuhuye. ntureze ubu kuza nkabwira wa muvandimwe uriya nkamugani we ninkubwira icyo wemere fata fanta hari y'ubunywa, ndashaka kwiyemereza umuntu ugira ngo yanyangira ko nemeza umuntu. kareka arawe byo byihorera sha amereye hose nawe nkubwiye ati we wemeza uburyo kiranuka ari yanjye, nose ntiwabyemeza. noneho ngo avuye kuganira n'uruhande rw'umubyeyi ajya kuganira n'uruhande rw'umugore, abwira umugore ati rero madamu nasanze tugomba kwemera tukaba mu buzima tubashije kubanamo, ariko nkajya nemera nkishyura iki inzu. ubu gahunda tekiniki ihari iminsi mike bari mu kazi, nuko ibya cyagikwe none zaramvitasiyo hari bwabone zasohotse kandi zaraje mbere. irihese haje save the date, tasiyo sindayibona, kandi nta muntu washyira save the date ku karubanda ngananirwa no gushyira mvitasiyo ku karubanda. utekereza ikiri gutuma mvitasiyo zitinda kandi ubukwe ari ukwezi kumwe. harya bukuruzuye ubukwe n'ejo bundi mu kwa gatatu kuri 30. uyu munsi turi ku itariki 10 na zingahe kandebe neza, itariki 14 munsi rero kuri Saint Valentin turi 14. rero abantu musengera uru rugo muzagira amahirwe barubemo wenda ruzasenyuke barabanye. agahinda nawe mfite nuko rwasenyuka bigarukiye mu murenge gusa wenda batarabaye. siko Rusagara azakora ubukwe, azakora ubukwe ari ku cyumweru, kwa mbere bucya ari irayidi, nanjye nkarya mvuze kuri 30 nyine Fredina azakora ubukwe ari ku cyumweru.
kuwa mbere bicarira yidi nga kandi amakuru dufite nuko uyu mugabo ari umuki Musilamu azakora ubukwe ubwo ari mu gisibo. yego Komereza biraza kugendana na bwa buhanuzi bazashaka azasiba zera uko byagenda kose. Hari ibimenyetso bigaragara ko Pastor Mutesi yahindukiriye umugabo. Ari no urumvishe banuganuga ngo ubukwe kubwitabira asaba kuba utari umuntu wo imbere hariya. Jewe mbihakaniye hano. Navuze ko ni nzajya kwirira umuceri wa buriya bukwe. Ijuru rirangije riransura. Sha Pastor Mutesi inama namugira nafata igihe cyo gusenga kuko ubugugu buzaba burimo. Ubugugu nubuki bwakarya ukumve uburozi abo ko nabibonye da kandi nta kintu njya ndota unyibukije n'inzozi narose. Naroteye Mama Sharirene turagiye Mama Sharirene nakuroteye inzozi naka mu gitondo biti naka mu gitondo waroze cyangwa Mama Sharirene agiye kubona umugabo. Reka ngende nzirotora. Ubwo nawe ashaka abahanga bazi kurotora inzozi hanyuma bamurotorera. Nabonye azana mu mwandiko w'inkuru za Pastor Mutesi. Narose Pastor Mutesi Mama Sharirene yarari ku musozi w'amasengesho ari kumwe n'umugabo wambaye ishate. Reba ishate Papa Bitangaza agira irimo uturongo tw'umweru za Made in Rwanda. Oya ni ishate y'amaboko magufi. Ni Made in Rwanda niba zita imigongo. Ariko uwo mugabo we yari ishate y'amaboko maremare n'ipantaro y'icyatsi kibisi. Mama Sharirene isa n'iy'uwo mukobwa y'umutuku. Yego Mama Sharirene akwiye naga ari umukobwa. Oya yari ni ipantaro ndi kuvuga. Ni ipantaro. Mama Sharirene muri ayo masengesho yari kumwe n'uwo mugabo. Banyagirwa n'akavura gake. Gakeya nyine atari imvura nyinshi. Bitwikira umutaka. Indirimbo baririmbanaga n'uwo mugabo ni indirimbo bavuga mana nkuko wafashaga basogokuruza niko natwuza dufasha mu myaka iri imbere. Niko natwuza dufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri aho ngaho niho rero naringeze. Mama Sharirene arafashwa arangije yuzura umwuka wera arangije avuga ku rurimi arangije ahanurira umugabo. Giye kumva numva aramubwiye ngo irirahiriye irahirengeye iravuze ngo idukoreye ubukwe. Ubwo ngo narinda ahantu nikinze hano ku gahuru ukuntu kuko nanjye nari ngiye kujya gusengera muri uwo musozi mba ndababonye. Yambaye akajipo kajya gusa n'umukara ariko kamugera hano hasi y'amavi ho gatoya n'udukweto twa tantufure n'akashate ariko yashyizeho akajaketi kajya gusa n'icyatsi kibisi. Ndavuga se Mama Sharirene nuko bava mu mwuka wera bava muri ayo masengesho bakebereza uruhande rwanjye. Mama Sharirene barambonye ndamubwira ni Mama Sharirene ate noneho urarongowe nabyiyumviye. Nabyiyumviye ntariko kugira ngo urongorwe birasaba yuko Imana ibanza ikakubaga umutima ufite ikawuhanduramo ubukana ubushaga n'utuntu twari two twose dusa n'urwazatuma urugo rwawe ruba nk'urwa Pastor Mutesi ugashaka inshuro zirenga 5. Umugabo aba arikanze
arambwira ati none se Zekiya araguhamagaye umugabo we mu izina iby'Imana icishije muri mama Sharirene ampanurira nawe wabyumvaga? Ndamubwira nti nabyumvaga. Ahita amukura ati ngwino umukozi w'Imana Zekiya abanza dusengere aduhumanure adufungurire n'inzira zacu ubundi tubone kwendereye. Parasi abasengera umugabo arapfukama, mama Sharirene yaga gupfukama kubera gusuzugura amavuta yawe, yanze gupfukama. Nyine ndasenga, mugabo arambwira ati rongeye ndi uwo muri diaspora, naje ku itariki yambwiye ngo niba ari itariki 14 nzagenda hashize amezi 3 maze gukora ubukwe n'uyu mugore. Urambonera nimugeza muri Amerika, urambonera atazansamburiraho inzu, urabona atazampinduka. Ndamubwira nti reka dusenge niba ibintu byanyu birimo Imana, kuko Imana inabikora, Imana izabikora. Niba bitarimo Imana bizasenyuka bigeze kure, ariko bizagira gute? Bizasenyuka. Kubarangije baramanuka, ariko sinashirwa ndavuga niba ibintu bifite views, nibona uko bizaba bufite views, none nkajya ngenda mbarya runono bajya munsi y'umusozi ahantu bari basize imodoka y'umweru iri mu bwoko nk'ubwa ya modoka ya Prezire niba uyizi. Binjiramo nanjye mfata akamoto ndakurikira, mbona bagiye kuri hoteli imwe ntashatse kuvuga izina, bariyakira. Bamaze kwiyakira ndakanguka, arukira aho hafi, ndakanguka yakiriye ureba biyakiriye nde bakujyana inyamura aho hafi, ndakanguka. Ndavuga nti ngaho nabanje kubitekereza ndabase ubu n'ubuhanuzi mpawe. Rero mubyeyi urabizi ko ntajya nguhamagara ngo witabe, niyo witabye hari igihe utumva ibyo nshatse kukubwira cyangwa wanabyumva ukabiryana umujunjamo. Ngizi inzozi nakuroteye, ibisigaye wisesengurira. Niba ari igikwe ukuremo imifatangwe n'ibihanda birimo wikorera ubukwe. Niba ari umufiyanse mwari muri kumwe, ikigaragara nuko nabonye umuca munamuhanurira yuko Imana ibakoreye iki? Ubukwe. Ubwo niba hari umuja muri guhanurira ukamubwira yuko Imana ibakoreye ubukwe, ubwo uyu mujama nawe agira gushishoza, yifashisha abanyamasengesho, ashake bamenya, amenye ukuri ku rugo mugiye kubanamo. Niba atari ibyo azabwahagirana uko inzozi nazirose. Nibutse ikindi kintu gishyashya, hari ikintu abantu nibacyumva bajye kureba iyo video, bajye ku Mpemburo TV cyareba hano ubuhanuzi bwa Yago. Aha turi bivuze ngo iyo uri muri kino kibuga nukuri shaka amavuta yongeye uko nguko mbikubwiye niko je nabirose. Mama Sharirene ari muri diru zigendanye n'ubukwe. Haraje muri twabonye avuga ngo Mama Sharirene kuri Saint Valentin, ariko iyi diru igendanye n'ubukwe arimo ni tekinike imuturutseho ku giti cye, itari mu isezerano riturutse ku Mana. Ariyo mpamvu mu masengesho bari gusenga ari we wafashwe n'umwuka wo kwihanurira ubukwe. Nta muhanuzi unyuza aho hafi, nta muhanuzi unyuza aho hafi. Nanjye wamurebaga akaba yagize ikikango cyuko nshobora kuba nabibonye, ariko nabibonye. Kandi y'ijuru ryansuye rikama inzozi z'umuntu, iyo bibaye byiza ndazimubwira, ariko kubera ko muri iyi minsi dusa nkaho tutameranye neza rwose naba mbeshye sinigeze muhamagara. Kubushize nigeze kumuhamagara numva nitabwe n'umukobwa we. Nitabwe n'umukobwa ndamubwira ntuze kuza kumumpa mwibwirira. Rero niba umuntu yakujyanye umujunjamo, ubwo nyine mbishyize ku karubanda, kandi impamvu nanabirose kwaro kugira ngo bijye ku karubanda. Na nyiri ubwitabyumva ari igihe nari kumubwira, namara kubimubwira wenda uwo bari kumwe ugasanga ntabyumvise, ntagabiteza amatwi kubera ko nafite nimero ya telefoni wenda ngo nawe nzimirotorere. Ariko nkuko bari kumwe
mbarotoreye inzozi bose uko nazirose. Ubwo rero bo bagira igihe gihagije cyo gusenga, kandi niba banari gusenga nyir'ubwite abanza amenya ngo ibintu turimo biturutse ku Mana cyangwa ntago biyiturutseho. Gusa ikigaragara ni uko agapango k'ubukwe mama Sharirene akicayemo ubu tuvugana. Ubwo n'ubuhanuzi bwari butambutsemo, ubwo abantu bashaka kwakira ubuhanuzi mwakira ubuhanuzi bwa mama Sharirene. Reka nikomereze ikiganiro cyanjye, nikomereze aho nanyigeze. Ubwo ako kaba ari akanyitwisobye, ihangane. Ntabwo ari akanyisobwe, ntago kabura kuzamo. Nyine akaru kagomba kunyura mu kiganiro, kagomba kunyuramo. Hanyuma Ezekiel, nari twikibereye kuri uno papa, dufite amakuru yuko ngo yagiye kwicara ngaganira na famiye, ahitamo kwishyura inzu, anahitamo ko agomba guhuza bakava mu nzu etaje barimo bagafata inzu ntoya yo kubamo ya kadasiteri. Nkibaza abakomeje kuvuga ko uru rugo rudahari, birakirwa bitebyo ku ruhande rwawe ndetse ku ruhande rwanjye rwa Mutesi? Nta butaha butagezwe intorezo, niko abanyarwanda bavuga. Ndibuka ko ndi muri procedure zo gushaka. No, ntago ari process. Nanjye bambwiye yuko rutazamara kabiri. Bambwira ko uyu mugore ngewe Ezekiel ngiye gushaka ntazabona icyo kumutunga. Ariko mu by'ukuri ku ruhande rw'abantu bavugaga ukuri. Kubera ikibazo kiye? Iyo ntagira Imana ngibe ariyo iri mu byanjye, ntago urugo rwanjye rwari kubaho, kuko sinari kubona icyo ngaburira iki umuryango. Rero n'uyu mwene data Feredina ndetse na Pastor Mutesi nibatagira Imana, urugo rwabo ntago ruhari. Ariyo mpamvu ibyabo bagakwiriye kubishyiramo Imana kuruta kubizanamo n'ibishaka Theogene. Bagakwiriye kubishyiramo Imana kuruta kubizanamo Pastor Claude, cyangwa kuzana amajwi y'aba badamu. Urumva? Yego. Bari kuza kuburana umugabo wabo. Erega ni umugabo wabo shuti. Umugabo wese ni umugabo wabande? Wabo badamu bari kuza kumuburana, wese bari kumuburana atari uwabo. Base naramya ko Ferdinand n'umugabo wariza. Umva ukuntu Yesu yavuze. Yesu ngo yakubitanye nuza n'ibya Yesu n'umusamariya wari uri gushaka amazi. Haje ramuga ati yaba wari uzi uwo wari wimye amazi, wakamuhaye amazi nawe akaguha ku mazi y'ubugingo. Haje ramuga ati none se ubibwiwe n'iki? Ramuga ati wowe uri umusamariyakazi, cy'ingenzi nuko n'umugabo mwararanye atari uwawe. Kubariza yaza akavuga ku by'urugo rwa Pastor Mutesi n'umugabo bashakanye. Ntabwo mbibonamo nk'icyaha, kuko aho bahuriye n'uriya mugabo, aho baziranye n'uriya mugabo, jye sinari impari. Sibyo? Uyu Sandrine kuza kuvuga ko bamutwariye umugabo ku giti kiwe bifite ishingiro, kuko mu mahame yiwe yarazi ko ari umugabo wenda bafite n'ibyo basezeranye. Wari uzi ikintu cyitwa ubukwe? Ntabwo ubukwe ari uyu muhango twebwe dukora imbere y'Imana. Ubukwe buba hagati y'aba bantu aba babiri. Wowe hori uganira n'uwo mukobwa ukwicaye iruhande, ni umuhungu yego, ukamubwira ati ndagukunda, ariko nifuza ko wanyemerera ukazambera mama w'abana banjye. Iyo iryo jambo uwo mukobwa ryumvise akariha agaciro, cyangwa umubwiye ko umukunda kandi umubwiye ko wifuza ko yakwemera kukubera mama w'abana bawe,
iyo akurebye uko ureshya ibinwa bihuta isosi wibitseho ibyinyo bihengamye buri kimwe cyose akavuga ati ngewe ndabikwemereye direkite wowe nawe muba mukoze ubukwe ikiba gisigaye ni ukwitegura ikirori kizarocinga muba musigaje ronci muzereka imiryango n'ababazi ariko nimwe muba mwarafashe umwanzuro wo kugira gute umuntu rero nabona hari umujamuje akamufatira agahita amucanaho wowe uzaza uvuga ati umugore wanjye baramutwaye da kuko yarabikwemereye yakwemereye kukubera iki umugore uziyumva ko bakwibye iki umugore ubifitemo iki uburenganzira ntabwo umugore w'umuntu aba umugore w'umuntu kubera ko yabisinyiye mu mategeko aba umugore w'umuntu kubera ko yabimwemereye reka tuvuge ko ari ugukundana hari irindi sezerano bano bantu babiri bo ubwabo bagirana twebwe tutazi ari naryo rigorana iyo umuntu aryubakiyeho bigorana ko hari ikintu cyatandukanya aba bantu babiri ariko kubera ko abantu benshi batarihereza agaciro uyu munsi bisanga batandukanye bamaze kubifata nk'umuhango ariko ntabwo ariko biri reka nkubwize ukuri iyo bitaza kuba rino sezerano Adamu na Eva baba barahise batandukana igihe Eva yaherezaga Adamu ku giti Imana yamubujije igihe yavuga ngo umugore w'amaye niwe wanshutse iyo biza kuba bikunda Imana barahise ivuga ati ndakuremamo urundi rubavu uyu mureke ndamwica ariko baragumanye rero uyu Sandrine aho baganiriye amagambo na Fredina twebwe ntabwo tuhazi sibyo cyane ko tutarabona feedback z'uyu Fredina aza guhakana yuko atazi uyu muntu ikindi cya kabiri mu makuru mfite ikindi none se yagiye kurega umuntu bataziranye wari uzi ko amakuru ahari ari uko uyu mugore yahise anirukanwa no mu mudugudu ngo uhite unyereka icyaha gituma uyu mugore yirukanwa mu mudugudu imbere na mbere Imana yaramubwiye ko atemerewe kuba muri uriya mudugudu hari ibyo ubwo ari ibyo ni nk'uko twavuga ubwo nta nubwo yemereye kuba mu Rwanda noneho ubwo ntiyemereye kuba mu Rwanda aratura he kandi wumva Imana yaramwirukanye mu murimo mwese niba Imana imwirukanye mu mudugudu imujyanye mu we mudugudu uvuze ko Imana imwirukanye umudugudu yari arimo none se imushyize mu we mudugudu imushyize mu we mudugudu ubwo ni ubuhanuzi bupfuye bw'abantu batamushaka sibyo ariko kuba udashaka umuntu ntabwo bisobanuye ko Imana imuciye muri karitsiye icya mbere si ibandi si umucuruzi w'urumogi si iki none uraza kumbwira ngo Imana ngo ivuze ko imuciye mu mudugudu wati gute Imana ibigomba kumuca nese mu gihe ari abantu zabihane bakavuga bati uyu muntu ntago yemewe muri ino karitsiye kandi bikanarangira binasohoye buraho kugira ngo Imana ivuga ko iciye mu mudugudu bivuga ko mudugudu yirukanye uyu mugore kubera ko yaje akavuga inkuru hano kuri social media kandi yavuze ku izina ritavuga ntabwo ari urwango none se twebwe ko bataratwirukana mu midugudu yacu nuko tutavuze kuri ayo mazina cyangwa nuko akaruta kandi kagira gute kakamira wamenye njye mbarangira umudugudu mbamo baze kuwunyirukanamo arakwirukana nkandeze aranyirukana nkandeze arankodeshereza inzu mbamo arayinyishyurira umusanzu w'ironda arawuntangira ayidiranga muntu niwe wayimpaye kuba ndi umunyarwanda niwe wangize umunyarwanda gute abantu bivanga no mu miturire y'umuntu
ahubwo wakira gute kumva ko ngo uwitwa Pastor Mutesi n'umugabo we Feredina bifashe bakajya mu kagari, Feredina yari atuye, barangiza bakajya kurega uyu mugore? nyine ubu bagiye nyine kumurega iki? kuba umugore yaraje akavuga ati jyewe umugabo mu ntwaye n'uwanjye, ndetse hari n'ibyo yakurikiranaga ku ruhande. Ugomba kugira amakosa da? Iriye kosa, iriye kosa. None se ahubwo Pastor Mutesi atwaye uno mubyeyi nakatwaye uno mugabo atarabanje gufata umwanya wo kumwibwira? Shaka bataribwiranye. Niba bataribwiranye rero ntagomba gutungurwa n'ibyo abazaza bavuga. Kandi rero ko icyumba cy'amasengesho cy'uyu mugore ntabwo nagifashe nk'icyumba cy'amasengesho, cyari icyumba kiberamo amabi. Ntabwo ndibuze guhamya ngo cyari icyumba kiberamo amabi, kuko nta gice cyumba yafataga umugabo w'abandi akamwihanurira akamugira. None se ubu kiraruta icyumba cyabagamo hano? Savio yasengaga nyabone mugeranya n'uramuntu. Cyaruta insengero zose zifunzwe. Erega ikintu mutagomba kwirengagiza, ntimugomba kwirengagiza ko ubusambanyi bwavuye ku rwego gukorwa bwakoragwa mu marogi, uyu munsi bukaba busigaye buri no gukorerwa ahitwa ko ari mu nzu z'Imana. Ubu se nkuzanira amakuru y'umushumba wo muri ADPR muri za Ngoma mu minsi yashize wagiye guha umukristo igaburo ryera. Yaraza akabwira umukristo agiye guha igaburo ryera ati ntago wemereye kujya ku igaburo ryera. Umukristo akavuga ngo none se mushumba wowe urinde umbuza kujya kurya igaburo ryera n'abagore b'abandi uhora utwara? None se nawe yari yigometse. Ntabwo ari ukwigomeka. Uyu mushumba ubushize twamukozeho inkuru zivuga ko yatwaye umugore witwa Mariza Munda. Urumva? Uyu munsi wari bwumve umushumba muri ADPR wataye umugore cyangwa umugore wamutaye? Ariko uwo Mariza Munda arahari, amutwawe n'uwitwa ngo niba ari Kananga niba ari inde, sibyo? None se uyu mushumba utekereza ko uyu mugore yamusambanyirizaga he? Cyumba aho bahuriraga. Icyambere mu makuru dufite twumvise nuko mbere yuko Pastor Mutesi asezerana n'uyu mutware wiwe banubahwe, nuko yabanje kumuyobora akabanza akajya kubatizwa. None se yabatizwaga ibyaha atakoze? Gaho nta buhanuzi bwa burimo naho. Ntiyari umupagani? Nese ntiyari avuye mu gipagani akaza mu gikristo? None se kuba umugore aje kuvuga ati nubwo bagutwara ku ruwanjye garuka iwanjye, akituruna amazi yarenze inkombe, ikosa ry'uyu mugore ryaba ririhe rituma yirukanwa muri karitsiye, rigatuma agirwaho icyasha kingana gutyo? Iterabwoba ry'abadayimoni hano mu majwi rirahari. Ni iki kuki abantu dushobora kwigira yuko twebwe turazwe mu mbuga nkoranyambaga, dufite abantu badukingira ikibaba, nta muntu twebwe watuvogera, ariko ugakandagira uburenganzira bwa mugenzi wawe? Ntabwo ukonguka ariko dukwiriye ko, ntabwo uwo muco ariwo dukwiriye kubaka. Buri wese yajya abona abaye icyamamare, ubwamamare bw'akabukandagiza uciye bugufi. Kandi ntabwo ari uko sitati yacu yubatse. Kuba naramamaye ni kimwe, ariko kuba abantu bantangazaho inkuru ni ikindi. Njye singomba kugirana ikibazo n'umuntu uri kuntangazaho inkuru. Impamvu namamaye ni ukugira ngo mvugwe, sibyo? Mbona no kugaya abantu bigize abastari bafungishanya. Ntabwo tuzajya gufata umuntu utaramamaye ngo tumuvuge, hazavugwa wabaye icyamamare. Kindi kandi mujye mumenya ibyo mukora n'ibyo mukora mu rwihisho. Hari kamera zibareba. Urwego tugezeho uyu munsi ushobora kuba utazi ko hano muri Ararumo ukagira ngo anararumira aho uri kugasanga amakamera restaye. Uyu munsi akaba hari umuntu uri kudukontorora
ibyo turimo ku buryo wagera hano kuri gate. Niyo mpamvu haba hari security. Uriya wagera kuri gate akakubwira ati rya tara wacomokoye ukarishyira mu mupira. Buryo turitanga nta Ukibaza igihe bakuboneye bikaguca. Ega mbibutse yuko iyo mugiye gusambana mujya gusambana mu mahoteli afite amakamera. cyangwa mu marogi. Mujya no mu marogi afite amakamera. Kandi ntago muba mwasezeranye na ba nyirayo marogi. Ntago muba mwandikiranye ngo dore ngiyemo nzibeshya nzabona amashusho yanjye hanze. Usibye ko n'Imana yaduhaye uburenganzira bw'uko ibyakorewe mu rwihisho bishyirwa ku mugaragaro. Kiravuga ati byakorewe mu rwihisho bizajya ku mugaragaro. Niba Imana yaratanze ubwo burenganzira, kubera icyo ugomba gutungurwa nuko ibintu byawe byashyizwe ku mugaragaro? Ubundi wajyaga kubikora wihishe uyoboye yuko ari bibi bigiye ku mugaragaro byakwangiza izina ryawe. Mbere yo kungana ku musozo w'ikiganiro reka nkwibarize kuri kano. Buretse gato nanjye ni mpamvu ndi kuganira. Banza wumve Pastor Mutesi ajya gufata umwanzuro wo gusezerana, akajya gusezerana mu yumbo mwibanga, akirinda kamera, akirinda social media na za social media. Nuko yari abizi neza ko ari gukora ikintu kirimo ikinyoma, kitarimo ukuri, kirimo amanyanga. Iyo uri gukora ibintu bitarimo amanyanga ushyira ku mugaragaro buri wese akirebera. Ntabwo Morodekayi yari gutambagiza umurwa ngo atambagizwe umurwa ari ibintu birimo amanyanga ngo bimugwe amahoro. Ntabwo Esiteri yari kurongorwa n'umwami birimo amanyanga ngo bimugwe amahoro. Impamvu murongorwa birimo amanyanga ntibibagwe amahoro nuko muba mwabishyize mu bififiko, iyo bivumbuwe babakubitira ahareba inzega. Rero ndumva nta mpamvu z'uko mwagakwiriye kugirana ibibazo n'abantu, kuko ni mwebwe muba mwateje ikibazo. Ujya gusaba muganga kukuvaniramo matrice, twe ntitwari duhari, ubitubwiriye ku mbuga nkoranyambaga. N'inkono uciye izagukubita igihe tuzabona ubengutswe n'umuntu, tumubaze niba yarabonye ikiganiro wivugira ko matrice yavuyemo wasabye ko ikurwamo. Ibyo nitubimwibutsa nabyibuka akareba icyo kiganiro araza kugikurikira amenye niba yaravuyemo, abone n'aho ahera kubaza niba itarimo. Kuko ntekereza ko uriya muvandimwe ntabwo aje kubakana nawe kubera ko akeneye kwenjoyinga ubuzima. Aba akeneye kwenjoyinga ubuzima yagumana na Liza cyangwa akagumana na Diane wo ku Kiro kuri Mpanumve, cyangwa akagumana na Sandrine wamenyeranye nawe ko bava mu masengesho bakajya gusasa. Aribyo aje akurikiye. Bisaba rero ko uyu muntu umwicaza ukamubwira ati rero impamvu z'iki kiganiro ngizi, niba ubifitemo amakenga tujye kwa dogita akwihera amakuru agize gute yuzuye. Kandi natanyurwa na dogiteri umujyanyeho, uramuha uburenganzira ajya kwishakira na uwe yizeye. Ntabwo nakurongora nakumvise ayo makuru nubwo byaba ari uguhwihwisa, nahita mbivamo direkite, nahita mbivamo. Rero abaza bakomatinga bavuga ko urugo rudahari bafite ibyo bashingiraho, ahubwo kuraho urujijo rw'ibyo bashingiraho wiyubakire. Nta muntu n'umwe utashimishwa no kubaka, ariko sinzi impamvu abantu tugomba kugirana ibibazo muri izi social media, kandi ari ibintu twebwe tuba twaje tukivugira. Nje kuvuga yuko napfushije umuntu kandi nkeneye inkunga z'uko zo kubona uburyo ari bushyingurwe. Ugiranye ikibazo na Bosco Empire uri gusesengura yibaza niba hari irimbi ry'ibihumbi 40 by'idolari cyangwa 50 ribaho. Byibura muri icyo kiganiro ukoze ntuteye imibare ngo uvuge ati hakenewe iririmbi, nkeneye tike izanjyana,
nkeneye hoteli nzararamo, ibi byose bizatwara amafaranga angana gutya na gutya, ariko nta bushobozi ngize gute mfite. nibura n'izo nkunga ntabwo uri kuzisaba ngo wenda unatugaragarize ko habonetse 1,000 cyangwa 2,000, kuko uko biri kose kiriya kigana uburyo cyatambutse ntabwo habuze n'umwe wagufata mu mugongo. ariko se zoherejwe he ko utanagiyeyo? none uhise ugirana ikibazo na Bosco Empire, turi kugendana usesenguye ibyo bintu uko ari bibiri, wowe umwise yuko ari kukwica, ariko mu by'ukuri ari kukwica cyangwa ari kukubwira ukuri? kuki abantu mukunda gusohora inkuru n'amakomenti muvuga ngo imitima yakomerekejwe? Bosco hari inkota wamubonanye? ikindi cya kabiri, ibikomere byawe wagize ku mutima watewe n'amateka wanyuzemo, wibutse ko nta muntu n'umwe ushinzwe kuza kubikomora. wowe ni wowe wenyine ugomba gukoresha uko ushoboye ukarwana intambara ikwiyomorera ibyo bikomere, kuko buri wese afite igikomere cye, afite n'ibyo agomba kurwana nabyo muri iyi si. urumva? Sinzi impamvu muri ino si fasha igihe, sinzi impamvu abantu mwiyimitsemo ko abadiaspora bari gushaka amafaranga yo kudufasha. baradukorera. cyari umubyeyi w'umudiaspora wanjye, ni inshuti yanjye, uretse kumbwira ati ubu nahuye n'ikibazo, natewe n'abajura, inzu bayimeneraho, ubu nawe uramutse ubonye icyo wamfashisha ni ukuri kose nanjye unyoherereza. ari muri United States of America, muri leta ya Huawei, niba ari iya Huawei, niba ari iya California, Michigan, muri Michigan. akeneye iki? ubufasha kuri ngewe uri muri Afurika, uri mu Rwanda, sibyo? ni ukuri kose iyo nza kuba hari uburyo mfite nuko mparitse nabi, no kubona agafuka k'umuceri byahenze uyu munsi, byazamutse mwana, byazamutse, ibintu byatuzambanye we. nta gukina n'umuceri muri iyi minsi. ko muri iyi minsi nta muntu uri gukina n'umuceri, nta gukina na kawunga, nta gukina n'ibishyimbo. igihe turimo abantu bose barakizi, turi mu bihe turi guhura n'ibibuye byinshi biri gukubita igihugu cyacu. biradusaba ko tugomba kwirwanaho, hari imipaka ibaniye. none umuceri turawubona gute? ibiciro urumva bitari bwurire ku masoko ze? kuki mwumva ko turi buze guteta? ntibikunanire, inzara irakurambika. rero sinzi impamvu twaguma mu miteto yuko diaspora iri budufasha. ubu uracyakeneye ubufasha bw'umuntu uri muri Amerika, ejo bundi leta yose yarahiye. ntabwo yahiye amazu agashya abantu bakagira gute? none iriya leta ntikeneye kongera kubakwa? izubakwa n'inkunga z'abakisi z'abanyamerika. none n'umuntu ukeneye ubufasha kuri ubu butegetsi bwa Trump akureyo amaso. hanyuma Ezekiel, ikibazo ngiye kukwibariza mbere y'uko nsora ikiganiro, kuki aya majwi twabonye mu magurupe agiye atandukanye yazanywe n'umwe mu bantu bivugwa ko ashobora kuba ari umuntu ugirana ibibazo n'uyu mumama witwa Pastor Mutesi? ese ubundi amajwi ya mbere yamuvugagaho ntabwo yazanywe na Nuzo, ntabwo yazanywe na Kamarade. Erega Pastor Mutesi ni umwe mu bantu bakunda gufata amajwi akayanaga mu kibuga abantu bakisesengurira. noneho niba muvuga ko Sandrine yaje avuga ibinyoma, reka mbashyiremo mwiyumvire. tukaganira mbere tukamenya n'icyo tugiye kuvuga
Sandrine ubona ndi umubyeyi wagushora ubuse ubona kuri ngerega ntabwo ncuruza kuri YouTube yewe bashaka kukumva ariko nanjye nkaba umutima wanjye dushyira abanyemerera kubonana nawe ariko tutanabonanye ntabwo nabuhunga nanjye nyine kubona ubu Ferdinand amaze kubwira abayobozi ko ngo bamuha raporo y'ibintu byose byavugiwe hariya n'ibiki byose. Sandrine njye nashatse kugukirana na Ferdinand ushaka kwerekera nk'uko tuzi kwakira mu kiganiro ariko ntabyo ushaka ntabwo ngira ikintu nkibarazo kuri ayo makuru ko umuntu yashyizwe muri groupe n'umutwe wa Pastor Claude groupe yo kwa Bosco Empire burekeyeho gato ahangaha bareke twundi turakina mu kiganiro turakina twebwe ari yose ahangaha ntabwo byamucitse wese ufite amakuru ko ari Claude washarinze mu gitondo cya kare muri groupe ashobora kuba byamucitse yo kwa Bosco Empire ashobora no kuba byamucitse yashyizwemo n'uwitwa Pastor Claude abantu ni twese niho twayakuye kagira inkuru rero uretse nawe uri kubyirengagiza Claude yamucitse se wowe ubwawe reka ngenge ndeka abagabo bababwira abantu kuri social media mubamenye Ezekiel uri kwigira gutya arabizi neza ko aya majwi yaje ku izina ry'uyu mugabo ndetse niba ryaje ku izina ry'uyu mugabo ryaje kugira ngo nze kumwanika ahangaha none umuhamagara umubaza nimba ibintu akoze ari ubikoza bishaka yakubwiye ngo iki ngaya majwi ntiyagire ute ntiyahise abikuramo se akangata aya majwi uyakina ko yakinnye mu kiganiro yasohoye wenda ni bya bindi by'uko wenda yashakaga wenda ashobora kuba yatumwe akaba ati abandi niba bintanga ndashya ubutumwa buraba butageze ko bwagera igombe wakugeraho ariko jye aya majwi ndayashingiraho mvuga ko nabo ubwabo batitiye bari gutangira gushaka imishyikirano hagati yiwe na Sandrine ariko Sandrine ahangaha navuga ngo nawe ararengana wenda hari ibyo yakoze mu bugoryi no mu gihuha cya social media cyane ko hari umugore ngo wari umuri inyuma amwe ati genda baraguha 5 mugore rero numvisha ari umunyamitwe njyewe reka nkubwire uriya mudamu mundekere aba badamu bo mu mbuga nkoranyambaga nshaka amakuru ntago mukurekera aba badamu bo mu tubatse gusa tubatse gusa nyine aba badamu bo mu mbuga nkoranyambaga baza badafite abagabo nibashaka abantu badukurikiye bajye babitondera uyu mudamu niwe wahamagaye Pastor Juste wabwiwe aramubwira ati mfite amakuru y'ubwino y'umugore wabanaga na Ferdinand ni ibintu niyumviraga twari turi kumwe ngwino vuba udasanga abandi banyamakuru bayifashe cyane ko iyi nkuru nshaka kuyifatirana nanjye nkayizamuraho agacano kanjye ngo kiwe Juste twamubwiye ngo iki twaramubwiye ngo ibyo bintu byitondere twikorera inkuru isanzwe utaza kwisanga utawe mu mitego yo kuzajya gusobanura iby'uyu mugore no gushyirwaho amadosiye yo gushaka gusenya urugo rw'abantu none amakuru hari no kwibiganiro byose kuri YouTube ngomba gusibwa none uyu mugore baramubwira ngo ngwina utanga ukuri kwaho wari warakuye uyu mugore ati njyewe sinyanza mu matiku amatiku urayacurira inyuma ya kamera ukohereza abantu bayazana kuri kamera wowe ukihisha bawitonze ahubwo uyiswe kazarusenya urugo rwa Nuza rwa Mutesi cunga neza ubare neza uyu wiswe kazarusenya njyewe uko mbibona uriya Sandrine nta na gahunda yari afite yo kuza kuri social media yarashutswe ahubwo yabishyizwemo n'uyu mudamu uyu mudamu numvise ngo ni umudamu witwa Claudine niba ari Claudine niba ari Claudette hafi aho haramubwira ati abanyamakuru barajya bakwishyura 5 ibaze umuntu ubwiye ngo barakwishyura 5 uzi ko yanabeshya kugira ngo abone ibi 5 ubundi inkuru yakozwe ivuga ko nkavugana na Ferdinand n'umuntu ari wisimbye inyuma y'iriya nzu none bahimba umuntu ugiye kuza wiyita Ferdinand ahagarara inyuma y'iriya nyubako kandi atari we bikinwa nk'amajwi ya Ferdinand kandi Ferdinand nta munsi n'umwe ndumva ijwi rye muri social media
ku buryo n'abantu kirimo Pastor Claude nacyo ikinyoma ko kirimo Pastor Claude ariko Pastor Claude nawe wibuke ko yaje asanga inkuru yamaze gufatwa. amakuru mfite ko mu makuru mfite nuko yakoreshejwe umugore yakoreshejwe bwa kabiri ko inkuru yari yamaze gufatwa yagiye kare. uyu mugore kamera yari yamufatiye iyo nkuru ubyibuke neza ko yahise imwima iyo nkuru ikamwima footage. uyu mugore agahita arakara ari nawe yahise ashyiriramo propaganda uwo mugore ati baguhe 5 ati 5 ngo byavuye kuri 5 bigera no kuri 15 kuko inkuru bari barimo barayishaka ari nyinshi kandi ngo yaratwikaga. nibwo nakubwiye ati inkuru twebwe uburyo turi buyikore n'ubundi ntabwo turi bubure gucuruza ntitwacuruje twabonye zacu tutiriwe dutanga 5 tutirukanse ku bapfa. ugiye kuturuka za Gihara niho twari twibereye nako se Gihara ni za Nkoto ni mu Nkoto jugujugu tuje nangwa tuje kwirukanga ku nkuru y'umugore turi bwishyure 5. ntago ngiye naba ndinjije muri urwo rwego nzajya mvuga ukuri kuko numva ibintu ariko aba badamu nabo ntibakaze inyuma ya kamera ngo babeshye abantu ngo ntibavuga amatiku kandi aribo bayacuze. Nibaze bavuge cyane ko nabo ntango bubatse nabo bari ku gahigo ko gushaka abagabo hano kuri social media. Erega ngo abantu ngo bazi yuko ngo wabaje ngo ari abakirisitu abakirisitu abanyamwuka babaye bari kimwe na Sandrine wishingira icyumba cy'amasengesho yikenereye umurongora. Nabo ko babaza hano bakitwaza ijambo ry'Imana bakeneye ababarongora. Ikindi ni iki tugare ku musozo ngo muryango wanjye ngo ntunyemera ko naza mu matiku dusoze. Nzaba mbarirwa ari konse w'ikabumbwe. Ndagushimiye murakoze cyane Imana ibamera umugisha. Ariko aba babyeyi bajye bisubiraho niba umuntu afite amatsiko y'ibyo abibazaho bajye banaza hano babisobanura. Baze babisobanure bavuga ati mwene data ibyacu bimeze gutya na gutya gutya na gutya nebyo ngo bamvuge ngo bajye bamvugira iyo ngo nge sinzaza kuvuga watisi gutese waje ukavuga ko baba bagutonetse ko niyo bakuvuza uburi mu gikaro uri kuvuga ewe hana yanjye we hano bambaze ariko sinabasubiza barakubaga ariko ngo nturi bubasubize nge ntago wamvuga ngo ncece nakareka no kuza ngavuga ni mwene data aho wavuze ni hano wampamije we hanyemeje cyanda cyemeye Imana imbabarire. Murakoze reka cyo bose twabanye muri ibiganiro byacu mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka nari hori ari kumwe neza cyeri mu kiganiro ciao ciao.